Gicanda niwe mwamikazi wa nyuma w'u Rwanda. Abamuzi bavuga ko yaranzwe n'ubupfura, kwicisha bugufi, kwiyoroshya no kumva buri wese ko yasabanaga na rubanda rugufi. Uyu Gicanda yavukiye i Rwamagana mu mwaka w'1928 muri Mutarama mu 1942 aza gushyingirwa n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa Charles Leon Pierre batura i Nyanza mu Rukari. Tugiye kuganira amwe mu mateka y'umugore w'umwamikazi n'uburyo yaje kwicwa muri jenocide yakorewe abatutsi mu 1994. Bayi kaze ni kuri Magic TV Rwanda. Niba utarakanda subscribe ubikore kugira ngo tubane mu bikorwa byacu ko bikene uko bwije. Dukomeze kwibuka twiyubaka. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yatanze ku 25 Nyakanga mu 1959 mu mwaka w'1961 ubwo hari inkubiri yo gushaka kwimakaza ubutegetsi bwa Repubulika. Wari perezida w'u Rwanda icyo gihe Gregory Kayibanda yirukanye mu Rukari umwamikazi Gicanda mu rwego rwo kuzimanganya burundu ingoma ya cyami n'ibimenyetso byayo. Mu mwaka w'1934 nibwo umwamikazi Gicanda yajyanywe gutura mu mujyi wa Butare mu karere ka Huye, hari naho abahoze ari abasirikare ba Byarimana hamwe n'interahamwe bamusanzaga mwicana n'abagore 6 b'inshuti ze wa 20 Mata mu 1994 muri jenocide yakorewe abatutsi. Umukecuru w'imyaka 87 witwa Namana Serafine uzwi nka Zirakamwa uvuka mu karere ka Huye ni nawe yashakiye umugabo mu mwaka w'1962. Yabwigiye ko akiri umukobwa yumvaga bavuga umwamikazi Gicanda ariko ataramubona amaso ku maso. Yaje kumubona we yara avanywe mu Rukari aje gutura mu mujyi wa Butare. Nubwo hashize imyaka myinshi, Zirakamwa yuka ko umwamikazi Gicanda yari umuntu mwiza imbere n'inyuma, yakundaga Imana agakunda n'umugabo we kandi akagira urugwiro. Avuga ko babanye mu itsinda ry'abanyamasengesho. Usibye iryo tsinda babagamo, umwamikazi Rosalia Gicanda yakundaga kujya gusengera muri chapelle mu rugo rwa Musenyeri ruri kwitaba hafi yaho yaracumbitse. Zirakamwa avuga ko umwamikazi Gicanda aba i Butare yabonaga na nyina n'abandi bakobwa bamufashaga imirimo yo mu rugo, akaba yarabagaho mu buzima buciriritse kuko yacuruzaga amata. Padiri Martin Mudenderi uzi neza umwamikazi Gicanda kandi wakundaga kuba hafi ye, yatanze ubuhamya mu mwaka wa 2018 avuga ko icyo amuziho ari uko yagiraga ubupfura, agakunda gusenga, kwicisha bugufi no gufasha abakene. Yagize ati yari mwiza imbere n'inyuma, yakundaga gusenga kandi yakundaga kuririmba indirimbo yitwa Zasingiza Imana. Yari umuntu wicisha bugufi agafasha abakene n'abatishoboye. Ese umwamikazi Gicanda yaje gupfate yapfiriye hehe? Uyu mupadiri yavuze ko Gicanda yakundaga u Rwanda cyane ku buryo biri mu byatumye yanga kuruhunga ubwo abatutsi bameneshwaga 59 abandi bakicwa. Yavuze ko mu byo yabwiwe n'umwana w'umukobwa waje kurokoka ubwo Gicanda n'abandi bagore b'inshuti ze bari kumwe bicwaga hamwe muri jenocide yakorewe abatutsi. Yamubwiye ko mbere y'uko bicwa babanje kuvuga isengesho bishya mu maboko y'Imana. Ubwo jenocide yakorewe abatutsi yatangiraga, umwamikazi Gicanda yagiye yishingikiriza kuri Jean Baptiste Habyarimana wari perefe wa Butare wadwanyije cyane umugambi wo gutsemba abatutsi. Ku itariki 17 Mata mu 1994 perefe Habyarimana yatowe muri yombi nyuma za kwicwa. Umwamikazi Rosalia Gicanda yatangiye guteka ubwoba ko nawe agiye kwicwa. Raporo ya Human Rights Watch yasohotse mu 1999 ivuga ko umwamikazi Gicanda wari ufite imyaka 36 yasabye Joseph Kanyabashi wari burugumesitiri wa komine ya Goma i Butare kumurinda, undi akabyanga. Tariki 20 Mata mu 1994 agana saa 5 z'amanywa, abasirikare bayobowe na Lieutenant Pierre Bizimana binjiye mu rugo rw'umwamikazi Gicanda baramufata we n'abandi bagore 6 babanaga, barabatwara bajya kubica inyuma y'ingoro ndangamurage y'u Rwanda. Muri urwo rugo hasigaye mama wa Gicanda wari ufite imyaka 80 n'undi mukobwa wo kumwitaho. Ku gicamunsi abo basirikare baragarutse mu rugo rwa Gicanda gusahura. Hashize iminsi 2 baragaruka bica umubyeyi we. Umwamikazi Gicanda aruhukiye imwima ya Nyanza.
ahatabarijwe umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa na Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Ayo niyo mateka y'umwamikazi Rosalia Gicanda wabaye umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda. Giye mwumvaga ari Cedric nk'ibisanzwe, dukomeze kwibuka twiyubaka.